ikosa rya gatanu naryise ngo ni kuzigama gusa ndabisobanura neza. Hepfo hari aho twigeze kuvuga ku ikosa rya gatatu, twigeze kuvuga ngo uzazigama ayo usaguye. Aha ku ikosa rya gatanu ryo ni igihe hari umuntu uvuga ati ngewe ngiye kuzigama, akanatera intambwe akabikora, akajya afata amafaranga runaka akayashyira kuri konti runaka atajya akoraho, akayashyiraho agakomeza akayashyirayo. Ariko buriya iyo uzigama gusa nta gitekerezo bifitiye, nta kindi ya mafaranga nta kindi urimo uyabyaza, naryo ni ikosa. Kugira ngo byumvikane mu buryo wenda busobanutse, mu buryo bw'imvugo yumvwa n'abantu batandukanye n'ibyiciro bitandukanye bidukurikira, harimo abari mu cyaro, abari mu mujyi, ibyiciro bitandukanye, abafite aho bamaze kugera ku rwego rw'iterambere, abafite aho abakiri ku ntangiriro y'urugendo rw'iterambere. Kugira ngo byumvikane kurushaho, ni nk'igihe waba ukusanya imbuto y'igihingwa runaka ugire, ariko ntuyibibi. Ugakusanya imbuto y'ibigori, ukayihunika, ukagwiza imifuka, ukazagwiza ibigega, ukagwiza imbuto, ariko utajya utera intambwe ngo uyibibe. Imbuto igira agaciro iyo iri mu murima, iyo ibibwe ikabyara izindi. Naho iyo iri mu mufuka, iri mu bigega, ntacyo bivuze cyane. Ahubwo akenshi ibishobora kugira risike, ibishobora kugira ingorane zo kuribwa n'imungu, ibishobora kugira ingorane zo kugira n'amafaranga ari kuri konte gusa. Nongeyeho ngo gusa, amafaranga ari kuri konte gusa nayo agira ibibazo. Kuko buriya ibihumbi 100 ufite uyu munsi muri 2019 ntago bingana n'ibihumbi 100 uzaba ufite muri 2021. Ntago bingana. Ibihumbi 100 wari ufite muri 2010 ntago bingana n'ibihumbi 100 by'uyu munsi. Ibyo ushobora kubirebera mu buryo butandukanye. Ibihumbi, niba fanta yaraguraga 100 ngahe, buri gihe uko ibihe bigenda, ifaranga hari ukuntu rigenda ritakaza ububasha bwaryo bwo kugura ibintu bitandukanye. Niho rero bavuga ngo iyo mbuto wegeranyije ni ya mafaranga wazigamye, ndimo mvuga, ikwiye kubibwa. Niba itabibwa ikaba irunze gusa, ubwabyo harimo ikibazo, ni ikosa. Kuko aho arunze agenda atakaza agaciro, ariko iyo abibwe abasha kubyara andi, bityo bikakugeza ku iterambere wifuza. Reka wenda mbe nsubikira kuri iri kosa rya gatanu ubanza.